imbere y'ibiro by'umurenge wa Kibeho niho umukandida w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije Frank Habineza yahisemo guhurira n'abaturage b'akarere ka Nyaruguru abagezaho gahunda ye nk'umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Yababwiye ko azashyira imbere ibikorwa remezo kugira ngo iterambere ryabo ryihute. Icya mbere tujeje wano mu karere ka Nyaruguru kuzubakira umuhanda wa kaburimbo. Icya kabiri tubijeje yuko tuzateza imbere ubukerarugendo muri aka karere kuko basanze bafite umugisha ko babonekera na Bikira Mariya, kandi buri mwaka hari abantu benshi cyane baza inaha ugasanga twabonye ko nta bikorwa remezo nk'amahoteli bihari bifatika, hari ibintu bikiriritse. Tuzashyigikira abikorera ku giti cyabo kugira ngo babe bashyira ibikorwa remezo nk'amahoteli meza, ndetse turebe n'uburyo hano hantu twashyira ku rwego rw'isi. Turabizi yuko papa ni kiza gatolika bahemeye, ariko tureba ko twabikora no mu rwego rwa UNESCO. Nyuma y'ukumva gahunda z'umukandida w'ishyaka Democratic Green Party of Rwanda, bamwe mu baturage bagize icyo bayivugaho bahereye ku miterere y'akarere kabo. Njyewe ubwanjye nkurikije uko mbyumva cyangwa nuko mbitekereza, ibyo avuze pe ni byiza, afite ubushobozi yabikora pe. Ahubwo ikibazo umuntu yamwizera ate ku bushobozi afite? Imigabo n'imigambi y'uyu mukandida nayumvise, numvise uko nabyumvise ni myiza, ariko nkurikije naho leta y'u Rwanda yari tugejeje kereka wenda niba wenda ari nk'ibyo yakongera. Ariko nyuma yo kwiyamamariza mu turere dutandukanye tw'intara y'Amajyepfo, umukandida Frank Habineza yavuze ko yishimira uburyo abaturage bamutega amatwi. Tuvuga yuko ubwitabire bw'abaturage bugenda bwiyongera cyane, nk'umunsi w'ejo twari mu karere ka Nyamagabe rwose ngira ngo twari dufite abantu barenze 200,000 bari benshi, kandi ari igihe twari Muhanga nabo bari benshi cyane, twagena Nyanza natwe byadushimishije kuko twari dufite intege nkeya tuvuga ati abanyenyanza ko bari baratubwiye ati ntago bajya bitabira ibintu, ariko barabyitabiriye cyane ku buryo bwari bushimishije cyane, kandi naho Nyaruguru urabona ko abaturage bose babyitabiriye. Ariko urese naha naho duca mu nzira hose tusanga abanyarwanda benshi cyane mu masantre badutegereje, batwishimiye, batubaza ibintu byinshi cyane. Aho duca hose hano tuvuye Butare tugere hano rwose mu nzira hose wajya duhagarara hose dusuza abaturage ndetse benshi cyane bari mu majana 200,000 benshi. Ku mpamvu yasobanuye ko ari za tekiniki, umukandida w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije ntiyiyamamarije mu karere ka Huye k'intara y'Amajyepfo nk'uko byari biteganyijwe. Gahunda yo kwiyamamaza irakomeza mu karere ka Bugesera kuri uyu wa mbere. Zondo Masani Manishimwe mu ntara y'Amajyepfo.